se ye baba we yewe byakunze aho mbaso y'umunyamakuru ntankoraho yewe nagakoze ahubwo arayatwara pe oya baba nyine baba umvaso twumvikanye kuri bumwe genda gake kuko njyewe udakora icyo nababwira mwe abaribwa mu kiziba cy'inda izo zose turazivura uri kuyifotereza sha nanjye mahura n'utunze da iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye nenge ko ikaze bakunzi bacu rero uyu munsi nanone ndi ahantu kure cyane hari umuvandimwe hano cyangwa se umugabo uri umugabo se je ndubatse nawe hari umupapa wamamagaye ansaba ko naza kuba mari kubera ko yiteguye kuba yahabwa umutungo cyangwa se ubutunzi gahunda iteye ute kugira ngo twihutishe embe nanjye nasura mu zindi gahunda okay nkuko abizi nitwa Nziza Gilbert jewe ubwanjye size ngize yego hari ukuntu nigize gutekereza mbona abandi bana n'abandi bagabo abandi bantu muri make abandi bantu nyine urabyo abana bakumva abana baba bebe n'abantu basanzwe nyine bashaka imitungo hanyuma bwa mbere ndabikinisha mbona rwose biranampiriye yego bivuze ngo we nubwa kabiri ugiye kwakira umutungo nubwa kabiri okay mbere wari wigize kwakira bikinishije ngize amahirwe mbona birampiriye yego ndakira imitungo icyo gihe umutungo wa mbere wabonye se waho kumajije iki byari none ugiye gusubira umutungo wa mbere nabaga mu kazu k'ikode hanyuma icyo gihe birangije amafaranga bampaye narayubakishije buntu bikongo izino nze turimo hano najya hose mbona nubwo mbona abura amasuku ngibi nibyo nakoze muri ayo mafaranga ni umutungo wahawe bwa mbere cyane biranashimisha ariko none ugiye kongera ugerageze muganga yaguhaye ihe gahunda bimeze bite muganga ubu ngubu urabona narashiriwe yarashize nawe urabireba kuko ibikorwa nakoze ni byinshi biragaragara kandi hano ni inzu nziza kabisa n'amaparafo ni nziza cyane niba natembereye kandi no mu kanya turatembera nabirenze okay hanyuma rero ubwo ngubwo urumva nakoze ibikorwa nk'ibi ngibi amafaranga arashira nza kutembera mbona umuntu w'umuvandimwe numva arimo arambwira ngo ashaka kugurisha agasamba kiwe agasamba ishyamba inurusi ishyamba cyose isambu ubundi ubwo ishyamba ni ibikubiyemo ibyo by'amashyamba amazu byose isambu irira nakomeye cyane ahantu ujya no kuri banki bakugwa amafaranga nuko rero uravuga ati reka ngerageza ndi mahirwe ndabatireka ngerageza ndi mahirwe warashyekewe naho ahantu wabonye ntabwo aho waririye ntabwo wapfa kuhaba cyane nuko mpita mpamagara undi muganga arambwira ati nta kibazo atayo mahirwe se ko aba yemewe kongera kuyakoresha wa undi wari uriho okay bivuze ngo ushaka guhabwa uyu munsi umutungo baguhaye warangira n'ubundi akongera akaguhundi cyane iyo ukoresheje neza abona utaranawusesaguye birakunda bisaba nyine ngo ufite igikorwa kizima wagaragaje nawe yabonye akabona ko utapfushije ubusa urumva ntabwo umuntu yaguha ikintu ujye mu ndaya ngo ujye kuyagura amandazi wamenye ubwenge ntabwo byashoboka urumva iyo wubatse uba wubatse ibikugora nyine biba biri aho ubitekerezaho nuko gusangira amahirwe arongera ambwira ko ibyo bintu bishoboka
hanyuma yaguhaye yakubwiye ko kuri uno munsi harasabwa iki ndagira ngo naze kugutinza abana ugasanga yanarakaye barabonye barakara nabi harasabwa iki aka kanya tugiye gukora iki nicyo ugiye gukurikizaho bimeze bite jewe yarambwiye ati nta birenze kuye urabona mvuye no mu kazi ntago ko yaramaye umutungo ntago yambwiye ngo nicare mvuye mu kazi gusa amasaha yari yampaye nayangaya ubwo ngira ngo akoze no sane zigera kabisa guho muto cyane ndibo muhamagare ahubwo uramama ku telefone ni nayo mpamvu nagutumyeho nyine uriyarega ibintu iyo birimo kuba ku mugaragaro kugira ngo n'abantu babashe kubibona batazagira ngo ni iki n'iki ahubwo yari yampaye nomero wamuhamagara ahari muhamagare nta kibazo urabona nateye n'imbere ariko ukoreshaga gaturusha cyane kurebera amakuru sigabonera kugiye urabizo ngaho ndeberamo izi nomero nta tuyinite gerageza urebe tuyinite wa muntu we biza nitse w'umuganga nizo ngizo nta birenze ngirayo turebe rwose tumuhamagare nizera ko nawe wenda uri bumagatike nk'umuntu waje abuze guhabwa amafaranga ngendaho nta birenze bijya bikunda ubwo rero tumuvugisha nyine arabizi ko hari itangazamakuru yarabikwemereye yarabinyemerera arambwira ati nta kibazo pe inka rero turebe ko ayifata umuganga rero nawe ni mwiza umuntu ugwana amahirwe ubwo nimba yaraguhaye akaba agiye inaciyemo desha ntabwo ajya abeshya halo mwana wacu muraho neza muga mukomere cyane yego ni wa muhungu wawe rero mwari mwavuganye yego nakubonye yego ubwo ngubwo nagerageje ngo ndebe uko byagenda ndebe niba byakunda kwa kunde ibikoresho nakubwiye uragifite ndagifite reka ashaka uburyo nyitegura gitegure kiyegereze vuba vuba yego muga hano nta kintu kirimo ndagifite ugomba gutegura yo kwifashisha muri icyo gikoresho uragifite ndayifite nayo ngaho yifate uyihuheho uvuge ngo gutunga no gutungana no kwa nyubateye ushyire muri icyo gikoresho nurangiza ufunge neza numara gufunga ubugire yego ibikoresho ni ibyanyu mubyeyi ngaho funga neza yego murakoze kanze turebe uriraho nabikoze washoje gufunga neza mwana wacu nabigerageje rwose nta kibazo ngaho pfukama hafi wikorera icyo gikoresho ntakikoreye uvuga ngo nishimiye umugisha mugiye kumpa ababyeyi ngaho tubura igikoresho uteke hasi urambikeho ibiganza nabikoze vuga ngo gutungana no kwa nyumabyeyi nurangiza ufungure neza witonze umutungo wawe wazamba gutunga ni ukwanyu mubyeyi fungura wakira ubutonde bwawe yego
bwawe wabubonye muga ubutunzi bwawe wabubonye amaye nka ndimo ndabubona pe nubwo ntari nabisoza ariko nabubonye pe muga urongera urabikoze se ye baba we yewe byakunze ahubwo se uyu munyamakuru ntankoraho yewe nagakoze ahubwo arayatwara pe oya baba nyine baba umva se twumvikanye kuri bumwe genda gake none se muga nakuvugisha hari abantu batajya bizera ko ibintu bibaho ni iki wababwira kuko njyewe udakora icyo nababwira ni uko namwe ubwanyu mwaba abatangabuhamya yego uwo nguwo mbikoreye nomero zanjye zibahe muzazishyire kuri sikirini kugira ngo abagenda mu batwiyitirira abayoboke muganga w'ukuri yego kuko njyewe ibyo nkora birivugira cyane ko namwe mubyirebeye n'amaso yanjye ngenda byibone rwose ubu ndumiwe pe biratangaje hanyuma se muga rero nabwira abantu yuko bava ku giti dore umuntu kuko ibyo dukora birizewe cyane ko ibikorwa byivugira hanyuma se muga uretse kuba mutanga ubutunzi abantu bafite ibindi bibazo bitandukanye cyangwa uburwayi butandukanye bo mubafasha iki turabafasha cyane rwose kuko ubutunzi gusa turanavura indwara zananiranye uburemba ubugumba abajya mu mihango ndetse n'ikame abaribwa mu kiziba cy'inda izo zose turazivura uri kuyifotereza sha hanyuma ni ubutunzi da none se muga n'abari hanze y'igihugu murabafasha aho umuntu yaba ari hose nk'uko ngo tumufashije tutari kumwe nawe aho umuntu yaba ari hose turamufasha nta kibazo nomero yawe nze kuyishyiraho nta kibazo se kuyimanyikira kugira ngo n'abandi tubafashe kuyiguha rwose uyishyire ku kiganiro nta kibazo kugira ngo n'abandi bakeneye ubufasha bazahamagare iyo nomero nsaba murakoze cyane ubu rero ugiye guhita ukora iki ubu ngubu se ngiye kugura ishyamba ariko rero n'amasuku nasoza neza nzakomeza mba umuhinzi nzagura n'akamoto nzajye ngenda umva nawe ifaranga riza n'irindi ngo ntacyo mayange nanjye nikomereze none se nawe ndaguha wazasabye muganga mwa ugize kuma uwo ngo nimba yaragiye hanze ubwo wabungize amerwe mbonye undi nanjye uwo ngomba kumwegera akera nyine nkuyereka soda bibiri umva se twumvikane gatoya uzashaka uwawe mugabo ntabwo naguhaye nomero ubundi nuko rero twumvikane nakuzanye ngo urebe ibikorwa bankora ahubwo umva se zigumane uzihereze n'abandi kuko njye ibi ni ibyanjye nkwaye amafaranga none zo reka ngumane ako ni ka soda mwa igenda nyine ujye kwigurira reka nigendere sha ufata ifoto none se mwa twumvikane gatoya ugiye kwita ukinga noneho barayiba ukiyajyana kuri banki yabitse mani witonde urekote se sawa rero igenze neza icyakora nanjye ikintu mbonye nuko ari ukuri nanjye ndi umugabo wo kubihamya uyu mugabo kabisa mbonye arenze sha nararenze kabisa bye